bahanga yarumbiye umuryango yarumbiye umuryango ibaza ko umuntu ukomeye kuri umuryango wako kujya kubona nk'umuntu wirirwa bitapfa ku mbuga nkoranyambaga nk'udafite ubwenge mbahaga arashyingije ntiyamenya ko yakuze kafite abantu bamwita dadi niki aracyitwara nk'igisiribo cyo ku muhanda mu Rwanda hari impamvu rwagutera nta nubwo rwabida kugisha inama yego kuko ntabwo numvise avuga ngo u Rwanda ruravuga ngo ntiruterwa ngo ntugira gute ese Burundi bwa bufite abantu cyangwa rero kuna Burundi bashobora guterwa isaha n'isaha iyo batari banabizi niyihe menace Burundi bufite ku Rwanda bo barayizi ubwo ngubwo ndavuga ko ntara makuru ntafite bumva kuko u Rwanda ni igihugu ntago ari igihugu kitemereye gutera hari impamvu cyagutera gose kikakura suko byagenda kose Barundi bikange ki bumva ko ngabo z'u Rwanda zabatera sare yose bazakitubwira Uvira si mu Rwanda barabizi geographiquement niba bumva ko u Rwanda rwahinduye imipaka rukarugenzura Uvira bazabishyire ku ikarita muri Loni bagenda bisome njyamara Netanyahu kumura gufata ikarama kandi kati dore ibihugu bimeze gutya na gutya nabo ndashimiye azagende New York muri UN Security Council avuga ati hari ibintu mutazi igihugu cy'u Rwanda cyahinduye imipaka buzuge duturanye muri Uvira icyo Abarundi bagamije no gutanishinga isura y'u Rwanda ngo berekane ko mu buryo bw'umutekano mu karere u Rwanda rigashoza ntambara naho zidakwiye kuba binasibanganye cyo zagiye gukora muri Kongo kandi si yose isobanukiye kandi izi impamvu zacyo nkeka ko Abarundi bafite a big plan yo kudestabiliza u Rwanda ibyo bikabarya byamara kubarya bakabikoramo inkuru mutaravera dutera mujya gute Abarundi bashaka kwikwega no gukwega intambara ku Rwanda giye ko mbibona baburiye impamvu ko mufunga imipaka Kongo itayifunga kandi bo bitwa ko bari mu kintu gisa no gukimbirana ndayishimiye none reka duhindukiza agapira ese ndayishimiye mu karita yamaze guhinduka Uvira yamaze kuba Burundi ku buryo umuntu uteye Uvira naye wumva warwana mu yindi ntara uri umugabo bundi warwana utitwaje ibyo ukavuga uti rero mfite ingabo muri icyo kirundo avuga sibyo reka ngware ntitwaje Uvira ari abantu bacara tuvunye bajya kurwana bushaka iki bashaka ubiyahuraho ubutegetsi bwabananiye babuze essence babuze petrol babuze ikiniki ubwo wenda barabona hari vision batagezeho u Rwanda no ntabwo u Rwanda rwaye intambara nk'izo ngizo wagira ngo nabare extraterrestre batazi n'amateka abantu babuze byose muri gisirikare babona no kwiga histoire buri ababdedi baza kuba abahanga muri politique bari kubana neza n'u Rwanda si wagira ngo wemere nide sibyo yego uracyabarimo barashashaka kwigira abantu b'abapare abantu bakaze bashobora no kugarura imitegekere ya Habyarimana mu Rwanda bagakomeza n'abadede akarere kose bakakandarika bakagacafuza azifa abantu ari injije ariko baratuzana nakora communication agira makano kubwenge yarabwenge k'igisirikare ntabwo oya aho nta kibazo ngo ntabwo tukiri muri Kivu baratuza abantu bazi ko mwave muri Kivu babahinda nk'intuze babakubita barasama bombe urimo no kubibwira abantu uyu munsi mbazaniye inkuru nziza benshi baza mu Rwanda bibaza bati nihe twarara cyangwa se twamara ikiruhuko cyacu igisubizo nta kindi ni Rob's Meadows Villa Apartment iyi ni apartment iherereye hano ku kibuga cy'indege neza ndetse by'akarusho nibigusaba gukora urugendo tubafitiye services zitandukanye aho tubaha abashoferi ndetse dufite n'abakozi babafasha igihe muri kuri iyi apartment by'akarusho kandi twabatekerejeho kuko hari na piscine hari aho wicara wumva amahumbezi reka nkubwire ngo abafite itsinda rinini namwe twabatekerejeho duhamagare kuri no nimero 0788 93 24 14 Rob's Meadows Villa Apartment niwajuri igisubizo Isidori yavuze ngo abanyarwanda barashaka gutera mu Kirundo hanyuma ngo Abarundi bakava Uvira ngo bava Uvira mama 23 ikabona gufata Uvira nta Barundi bahari wone umugabo witwa Mbayahaga rabitangaje rwose ubona ibyo ari gutangaza se n'ubifiteho amakuru ariko navuga ngo ni kwa kundi umuntu yicara agateke hari icyo twakwita kwimagina iyo twita ariko wamfasha ukanayima ni twitande niyo naguhaye igisubize ko nanaranyica kanashaka cyerema ntago nayo bayimaye gutyo ntago nasomera ujyamba haga oya ntago ari ibye ntagende niba ari Mbahaga simuso ntago ari yariko yimereze Mbahanga yarumbiye umuryango yarumbiye umuryango ibaza ko umuntu ukomeye kuri umuryango wako kujya kubona nk'umuntu wirirwa bitapfa ku mbuga nkoranyambaga nk'udafite ubwenge Mbahaga arashyingije ntiyamenya ko yakuze kafite abantu bamwita dadi niki aracyitwara nk'igisiribo cyo ku muhanda uruzige nshingije n'iki nabuzukuru
nagabanya akarenge muri ino mihanda. Yego wahita uva ku mihanda. Ubwo se nk'umuko wakubonye uvuga ibintu by'amahane Mbayahaga ni mucuti wanjye nzamwigisha ukuntu umuntu abaho yakuze. Baramwigishije pe. Aratukana asigaye yanyibasira. Nawe se nanone se ariko se njye nerutse mwana baye inshuti sinzi uko byaje kugenda. Nta nshuti z'umuntu nkuriye muso umuntu udakunda umuryango we bundi yabankunda miki. Rero urumva ko nyine Mbayahaga we icyo kibazo yifitiye cy'uko ngo bagugiye guterwa ngo n'u Rwanda. Yibaza ariko kubera icyo amugani bundi ahora yumva yibikanga we na Perezida w'u Burundi wamugani ko ikirundi ugomba guterwa. Ubundi ko icyenda niho kuvuga ngo nugukingira ikibabo ubwo nguvirara ngo kuyoma bakugera gatatu yifate. Yesi ko bibona. Oya we nikabibona niko navugaga ndi kumu u Rwanda. U Rwanda hari impamvu rwagutera. Nta nubwo rwabida kugisha inama. Yego. Kuko ntabwo numvise avuga ngo u Rwanda ruravuga ngo ntiruterwa ngo ntugira gute. Ngo ruratera ntiruterwa. Nigeze kumva avuga amagambo. Ariko niba hari intambara u Rwanda rwanyuzeho muri akarere k'ibiyaga bigari habaga hari impamvu. Waje muri 96 urugamba rwo gucyura abari barajyamwe mu Nyagona bari muri Exfar. Yego. Kandi bagomba gutaha byanze bikunze miliyoni z'abaturage zinga ntabwo bari abantu bakeya. Mu gihe Tanzania arimo gucyura abantu ba Benako ku bushake. Mu gihe Burundi bacyuraga abaturage mu 250. Kuko buriya mu bihugu byakurikiranye mu kwakira abanyarwanda habanzaga Kongo mu miliyoni ageze kuri 3 arenga. Yego. Hakaza Tanzania hafi 480-500 Benako n'ahandi. Hakaza Uburundi bwafite 250 uko imibare ibigaragaza ya HCR. So abandi andi ma regime biri gukora duturanye byarabyumvaga ko Zaire ntiyabyumva. Impamvu nzanye ino introduction cyangwa se kubitangira gutyo no kubereki. Nubwo bwose aya makuru tutayahabwa Yesu ko hakabaye kuko ntaga makuru yose ari diplomatique ajya ku karubanda. Ariko kuva mu buto yakwakira abasirikare bahabyara Imana akabakira n'imbunda n'intwaro numvise na ba reverend kuri yo nabo Mbayahaga babyemera ibyo byo. Hari habonetse cause ishobora guhanganisha ibihugu byagenda kose niba nta kintu gikozwe. Gushira impunzi hafi y'imipaka kutazambura intwaro buri kimwe cyose. Hano ndashaka kukwereka ko niba u Rwanda rwateye Zaire sibyo? Yego. Hari context iteye kumaze kuvuga haruguru. None tugiye mu Burundi. Cyeho uko mbibona n'amaso yanga yabiri yanjye marishare. Ese Burundi bwa bufite abantu cyangwa rero kuna Burundi bashobora guterwa isaha n'isaha iyo batari banabizi. Bwa bufite abantu bucumbikiye bari kuri level nk'iyo Exfar yari ifite miliyoni 3 z'abaturage. Ibifaru bya leta yahunze amabisi yabo imbunda indege radio buri kimwe cyose radio agatashya yakoraga ibukavu. Donc iyo context ya Zaire Uburundi bwiyumva ko muri iyo context yatuma u Rwanda rwambutse ingabo zango bajye gutera Burundi. Ni iyihe menace Burundi bufite ku Rwanda bo barayizi ubwo ngubwo. Kindavuga ko ntara makuru ntafite. Bumva kuko u Rwanda ni igihugu ntaga ari igihugu kitemereye gutera hari impamvu. Cya gutera gose kikakurasa uko byagenda kose. Hako hari iki? Hari impamvu. Mu Burundi bubishinjiye impamvu bafite yambutse u Rwanda kuko mu ntambara u Rwanda rwarwanye ntabwo bizi u Rwanda ntambara idafite impamvu. Ngo yitwa intambara ya Vantire. Yitwa intambara y'ubushotora. Ese eka nkubaza. Uyu Mbayahaga ngira ngasigara mu ari trompete ntuze, ari kirumbete cy'abadede n'iki byose. Menace abadede bafite ku Rwanda bumva yakwinjiza ibihugu mu ntambara nakwita iyo muhozi igeze kwita ngo ni ubucucu hagati y'u Rwanda na Uganda. So intambara irahenda nta ntambara ya adventure ibaho. Genda shaka kubaza Mbayahaga n'aba badede bandi. Kuki biyumva ko u Rwanda rwabatera? Yego. Batwereka impamvu zatuma u Rwanda rubatera. Bacumbikiye nde? Bafitiye menace iri potentiel ingana gute? Itabaregre muri diplomasi, itaganirwaho n'amashyaka ari ku butegetsi nkuko reverend kurigeze kuvuga ko nk'ikibazo cy'imipaka bakigana na FPR na SNDD. Byarabyivugiye on record. Noneho banadusobanurire ubwo icyo navuga badusobanurire niba u Rwanda ari igihugu cyarwaye intambara idafite impamvu nabo. Batubwiraho cyayirwanye. Niba u Rwanda ari nayifu berekana ubucucu bw'u Rwanda bwo kurwanya intambara idafite impamvu babone kubisobanurira abaturage babyumva. Avuga ati bo murabona izi ngabo rero ziba Cabo Delgado ntacyo zikorayo zisanze muri Central Afrique nta kibazo cyane zikemura zijya muri Congo nta mpamvu you see. Yego. So icyo gihe bazakonvinsinga abantu babyumve rwose. Nanjye nzabyumva. Yego. Ariko
niba bifitemo menace urumva yego dufate nk'urugero utuye nko muri quartier runaka uri umujura wiba telefone wiba machine za computer upapura abagore buri kimwe cyose n'udukapu twabo yego Sandri ugahura n'itsinda rya polisi local defense abasekari byose muri quartier basaka iyo quartier wayiraramo ntiwahita wirukana abarundi bikanga iki bumva ko ngabo z'u Rwanda zabateri sare yose bazakitubwire Uvira si mu Rwanda barabizi geographiquement niba bumva ko u Rwanda rwahinduye imipaka rukarugenzura Uvira bazabishyire ku ikarita miliyoni bagenda bisome njyamara Netanyahu kumura gufata ikarama kandi kati dore ibihugu bimeze gutya na gutya nabo ndashimiye azagende New York muri UN Security Council avuga ati hari ibintu mutazi igihugu cy'u Rwanda cyahinduye imipaka uzuge duturanye muri Uvira urumva ko niyo mipaka yacyo icyo gihe u Rwanda ruzabazwa ijya Uvira ariko niba Uvira ari ku butaka bwa Kongo Kongo ikabikorana na Burundi kuki u Burundi bwikanga u Rwanda Uvira rukabishyira mu birundo n'iki byose ikibazo kiri he ikindi umuntu yavuga hano ndakitanakomeye hariho ubushake bwo kurwana n'impamvu ntabona giyewe abarundi bumva bari rede kuba bahagarara ku gihagararo cy'u Rwanda mu ntambara babishobora ntago babishobora nabo nabapeti urumva muri iyo game so no kuvuga iki rero icyo abarundi bagamije no gutanishinga isura y'u Rwanda ngo berekane ko mu buryo bw'umutekano mu karere u Rwanda rigashoza ntambara naho zidakwiye kuba binasibanganye cyo zagiye gukora muri Kongo kandi si yose isobanukiye kandi izi impamvu zacyo yego kubera ko muri u Rwanda icyenda gatandatu kuzamura rwakemeye ikibazo muri Kongo Loni itari gukemura ko imyaka 24 MONUSCO imaze yaje hari imitwe nk'itatu ibaye hafi 300 bivuze ngo MONUSCO ntihari gukandira kuri izo miliyoni z'aba exfare bari bahari n'impunzi miliyoni bari baragize ingwate isi ntacyo yari kubikoraho icyo MONUSCO idakora kugeza uyu munsi ahubwo akaho proliferation y'imitwe myinshi ntacyo yari gukora na kera icyo ni kimwe nta nubwo bari gucyura izo mpunzi n'iziri mu mashyamba n'ubu batarazicyura ngo bazishobore so ikindi navuga hano mbega ibintu barundi bavuga biranka cyokora hari ikintu noneho ndoroshya agapira indyo nacaga umugani ku ntuzi hari umugani bacane bagiye n'uhe ukuntu umuntu mbega yikeka uwikeka n'ikindi cyeka amababa abayafite sinzi ukuntu umuntu gutyo ndaza kwibuka umugani wo kwikeka ikintu mbega ugahita uhunga kuko uzi ikintu kikurimo nkeka ko abarundi bafite a big plan yo kudestabiliza u Rwanda ibyo bikabarya byamara kubarya bakabikoramo inkuru ariko nanone ubwo niba babizi niba bitekereza batyo kuko niba twarumvise ko ingabo zari muri Kongo zose zashakaga gukomereza mu kudestabiliza u Rwanda kandi abundi bari barimo abundi bafite ikintu ku mutima u Rwanda rudafite kuri bo kibarya bumva ba marketing bakakigira impamvu noneho bajya bakora ubuhemu ku Rwanda bakabyita ko bari mu defensive kandi bari offensive niko bashatse gutwara diplomasi yabo niko kwa kuri gora witata nka wa mwana udakurwa urutozi mutara uvira dutera mujya gute abarundi bashaka kwikwega no gukwega intambara ku Rwanda giye ko mbibona baburiye impamvu badasobanura navuze igihe ntasobanukiwe ariko gihe nta kibazo burya ibihugu rwose bishatse bigakora deribi urumva y'intambara bo batera intambara ntabwo ugiye nyifuza ariko sibyo yego tukareba nyine uko game y'intambara igenda utarenze gushakisha impamvu no gupapira impamvu none se abakongomani bikemuriye ibyabo ntibakemura ibyabo bakarwana kuki Kongo se kitarashora intambara ku Rwanda kandi noneho ari ishinja u Rwanda gufasha M23 ari ishinja erega iki ngiki mudepite yakibajije ambasaderi Albert Shingiro ko mufunga imipaka Kongo itayifunga kandi bo bitwa ko bari mu kintu gisa no gukimbirana aho batishingiro avuye mu nteko y'amategeko gisubije mu depite none kuki ubundi bukokeze intambara ngo uteye Uvira ngo nkatera Kirundo kungishije u Rwanda ibyo bintu by'intambara sibyo Bunagana yarafashwe Kongo intambara twabonye bari muri de bandade ejo bundi sintekereza ko ari igitero gifatika bari barashe ku Rwanda barimo baruhanga nababuze ibyo bajyamo iyo kiza kuba igitero bari ku kigabo Rusizi kuko M23 itarahagera bakivanja ubwo ni nkaho Kisekedi yavuze ati mufata Goma nanjye ntera Rusizi ibyo wabyumva nk'igihugu cyitwaza ko gihanganye n'u Rwanda no ku Rwanda rakana ko badahanganye ndayishimiye none reka duhindukiza agapira ese ndayishimiye mu karita yamaze guhinduka Uvira yamaze kuba Burundi ku buryo umuntu uteye Uvira
nawe wumva warwana mu yindi ntara. Afite rero buriya esprit ya narcissisme, narcisse uriya urumva yumva buriya noneho Uvira yaramaze kubiye, afite megalomani yararemereye cyane ku buryo yamaze gufata Uvira nk'impamvu ntambara ku Burundi, kandi ibyo nabyo no kwihutaka butari ubwawe. Abakongomani kuna kuvuga ngo balkanization, abakongomani biyame president Ndayishimiye niba yitwaza ko uteye ubutaka bwa Kongo nawe yatera ibindi bihugu, itiminizi Ndayishimiye amaze kwiyumva ko hari agace ka Kongo ayobora nk'igihugu cye, ku buryo agafata nka Cibitoki, agafata nka Makamba, agafata nka Muyinga, agafata nka Gitega, ku buryo ugateye yakagira impamvu yo kurwana n'ibindi bihugu. No muturanye ariko ubuturanye ariko ntabwo nibuturanye n'umugabo ku bipangu ntabwo yo gutegeka urugo rwe ngumurongore umugore. Mwaturana mwagira gute ntiwamukubitira imbwa no ntiwamumenaho amazi, nta nubwo wamwishyurira imyenda y'abarimo muri banki, nta nubwo baza guteza cyane nawe ngo umuturanyi ngo reka nkwishyuriye ngo cyangwa ngo ngiye gute wekere ko uguze iyo nzu. Yego. So guturana ntabwo bisobanura ko ufite responsibility ku bindi bihugu. Uri umugabo wundi warwana utitwaje ibyo, ukavuga uti rero mfite ingabo muri icyo kirundo avuga, sibyo? Yego. Reka ngware ntitwaje Uvira. Kandi ubundi ntabwo amaboko atareshya aramukanya. Bari abantu bacara tuvunye bajya kurwana bushaka iki, bashaka ubiyahuraho. Ubutegetsi bwabananiye, babuze essence, babuze petrol, babuze ikiniki. Ubwo wenda barabona hari vision batagezeho n'u Rwanda icyumweru. Twazabona icyo tubwira abaturage mu myaka 11 mu mwaka 20 abadede tutagize tugeraho. Nicyo kintu nge mbibonamo. U Rwanda no ntabwo u Rwanda rwaye intambara nk'izo ngizo. Bapfa iki n'abarundi se? Nta kubwiye ngo abantu basangiye amateka. Muri iyi myaka hafi nyuma y'abakoloni uko ibihugu byagiye bihunga, abaturage bahunga abarundi bakiriye abanyarwanda. U Rwanda rwakira abarundi. Urumva ujye ubibona ko hari n'iminsi mikuru igibaho ihuza bene gihugu bombi bagiye bigana bagira bate abadede amatiku akubundi abadede baturuka he giye muzambwire isoko y'abadede ni iyi. Wagira ngo n'abari extraterrestre batazi n'amateka. Abantu babuze byose muri gisirikare babura no kwiga histoire. Buri abadede baza kuba abahanga muri politike bari kubana neza n'u Rwanda. Urumva nabari abadede bagiye bahemukira u Rwanda mu gihe cya jenoside yakorewe Abatutsi, bisha abantu benshi mu Mayaga na mu Mutara, hari za Gatsibo, Murambi ndahabona. Urumva n'ahandi hatandukanye bashinjwa, ariko byumvikana ko ntagara abadede bose bari gukora ibishoboka byose bakabana neza na Uganda, bakanabana neza n'u Rwanda, bakanabana neza n'abaturanyi, sibyo? Sandri n'abadafite ibyaha bibahama bakabaza no mitungo y'abana babo uretse ntibabaye mu Rwanda bakashora imari. Ariko umutsi wagira ngo uwemere nide, sibyo? Yego. Uracyabarimo barashashaka kwigira abantu b'abapare, abantu bakaze bashobora no kugarura imitegekere ya Habyarimana mu Rwanda, bagakomeza n'abadede akarere kose bakakandarika bakagacafuza azifa abantu ari injiji. Erega burya abahanga bemera ko ntabwo humbleness ari ubucucu, guca bugufi si ubucucu, ntibishoboka. Ariko kwikwega ngo ku Rwanda ngo kugira gute, no ntabwo u Rwanda ari unité de mesure yo kumenya y'iby'abarundi. Abarundi bashobora kubaho bakabana n'igihugu cyose bashaka, ariko gushora uhimba bazarwane turebe. Perezida Kagame yavuze ko abashatse kugerageza babonye infraction y'akandi kantu, ariko ko haburaga gato gusa ngo barimbuke. Urumva? Yego. None se bari bashatse kurwana hasigara iki? Udashinga arabyina. Ndamse Marshali. Bahe petrol, bahe essence abaturage, transport itungane. Bareka moto wenda tembere mu mujyi, kuko n'uburenganzira bw'abarundi gutembereza mu moto hose ntabwo moto Burundi zijya mu mujyi. Urumva? Ziguma zizenguruka nka Nyabugogo ntazo zigera mu mujyi hejuru. Bakora imihanda, bagarura inganda, bakora innovation. Nishimira ko u Rwanda n'u Burundi byahiganwa mu nganda, bigahiganwa mu iterambere. Nyine tukajya tureba ukuntu nyine match bimeze nka za Korea na Japan, tukareba ukuntu tanga Korea, Japan na China. Urumva? Mexique na Argentine gutyo abantu bagahigana gutyo. Amerika na Canada burya bafite utuntu bahoramo, France, Germany bahora gutyo. Ni icyo gihe dukeneye. Yego. Ariko niba udashinga ntago byina, bara ntago bashoboye intambara. Niba udashoboye abaturage essence, intambara kirwanamo n'ibifaru, ikagwanamo n'iki bifaru byo uzabitwaza iki? Gusa abaturage bashonje ngo giye mu ntambara. Ibihugu byacu byabo Rwanda byabo Burundi byabande yande ntago turi mu bihe by'intambara. Tutaragera no kwiterambere rikwiye. Imihanda itarubakwa, amavuriro ataruzura.
siri Burundi vuga gusa n'ibihugu byacu nta mpamvu y'intambara nimwe bifite. Banzo abaturage bakeneye uzamuye niveau y'amashuri sinzi espérance de vie life expectancy y'abantu ndahigeze wasanga bakiri nko 45. Tobara cyabuze ibintu byinshi maternité impfu z'ababyeyi babyara bapfa babyara ni zingahe. Ni aho ngaho icyama nka sanide gikwiye gutunga agatoki bakacyemera ko abantu bazi gutegeka. Aho ni bakwiye gushyira imbaraga ahubwo bakavuga bati niki cyakunda kugira ngo ino ntambara ntibeho iramutse ntahari. Ahubwo wowe wikogeza wikwega ngo warwaye intambara niba udashoboye kubona petroli ntabwo ntushobora kubona M23 irusha petroli abarundi. Ikibazo nta essence irabura Uvira nta irabura Goma bo babuze essence transport yarapfuye nta kintu bafite namba bashaka bo biyahuraho. Nefe Marsha na mazibisi none mbona Gaspard Baratuza yandika ngo mama 23 ngo ikomeje ngo gushyira ngo ibinyoma ngo ngakurikije ngo itangazo ngo rya imaze iminsi sohora ngo incrimina ator la FDNB alors il n'y a aucun militaire burundais déployé au nord Kivu jusqu'à l'heure actuelle. Avuga nyine ko ngo nta basirikare bari muri Nord Kivu kugeza kuri iyi saha yari atwitinze. Mbese urabona ko bisa naho akomeza kugenda mama 23 ayisubiza mukanya niwe wibazaga ariko se yaje kwisanga gute Baratuza yirirwaho ibisobanuro mama 23. Ani mu vetona hari gibacangamo tuntu nyine kugira ngo ibavugisha amenshi. Yego. Niba haraho yavuze intambara ikavuga ko barwana muri Nord Kivu sibyo? Kandi Baratuza kumva ko nta musirikare uri muri Nord Kivu. Ntabwo nshinzwe kuvuga ukuri kwa Baratuza cyangwa nemera ukuri kwa M23 ariko koko wabanza ukareba ese ko ingabo za M23 koko abarundi bagira icyo bita tafoke ya Nord Kivu iraraswa na M23 yemerera ko koko irashika yirukankana. Yego. Niba se M23 ishobora kuvuga ko niba reka ndabona ari kwitangazo cyo kwitariki 28 z'ukwa kangahe reka nze kureba. Yego. Ndebe koko naba hari aho bavuze mu Burundi. Oya birimo hari ahantu bavuze mu Burundi. Ariko baravuga bati sha mwe tubeshyera pereka turebe ko itariki 28 baratura ariko barimo hano muri itangazo rya M23 icyo gihe hari aho bavuga ngo dimanche 28 septembre 2025 les forces coalisées du régime de Kinshasa notamment les FARDC, FDL, Maïmaï Wazalendo, les mercenaires et la force de défense nationale du Burundi, FDNB, ont lâchement détruit le pont vital Don Petit dans le territoire de Walikare. Cet acte est responsable n'ibindi bakomeje bavuga. Mpeti ni muri Walikare. Walikare iri muri Nord Kivu. Nundi akavuga ati se hano hatewe n'indege. Nawe wabyumva Gaspard Baratuza afite ukuri. Nase abarundi no batereka nibizo drone zaragurukiye ku bibuga by'u Burundi. Aho wabyumva cyangwa zikaba zitagwa n'abapilote b'abarundi. Drone operators. Ibyo birashoboka byose. Ariko icyo avuga nuko nta deployment y'ingabo za FDN bafite kuri Nord Kivu. Ariko ibyo nabyo akwiye kumva ko ibyo Lawrence Kanyuka yavugaga ntabwo ari igitero cya infantry gikenera kugira ingabo. None se Burundi hazagurukira drone Sukhoi wende yakura amakuru izira Sempeti M23 reka kuva ko Burundi bwabigizemo uruhare. Oya. None subu Iran ko yarwanya na Israel yigeze kandagiza hari ugeze kandagiza ingabo z'ikindi gihugu ku kindi gihugu. Ni ntambara distance baho. Urumva? Lawrence Kanyuka aracunga ku makuru afite y'ubutasi bakabona ku gitero cya Mpeti harimo environment y'igisirikare cy'u Burundi. Cyaba cyarakoze ubutasi, cyaba cyaratanze iki n'iki, cyaba cyakoresha abatekinisiye. Uburundi nyine ubwo ibyo byo kubihakana niko kuvuga ngo M23 yabavuze ngo ingabo zikoze ngo zagabye igitero ku butaka ngo hanga aho yahakana igitero ku butaka. Ariko n'igitero cyarakozwe mu kirere. Gaspard Baratuza kwereka yuko nta environment cyangwa se nta interference y'igisigaye cy'u Burundi gute muri icyo gitero. Ibyo no gushaka kudufera nyine. Ibyo yabibwirije ko ntabwo bibwiye abantu bajijutse. Ushobora kugira uruhare mu gitero utanahakandagiye. Yishaka gusobanura iby'igitero ashinjwa nk'utarakandagiye muri Nord Kivu. Kuko bashobora no kurasa ahantu hari kuri remote areas ariko badafite ingabo. Ariko Baratuza nawe nakora communication agira amakano kubwenge yarabwenge k'igisirikare. Ntabwo ibinyoma. Oya aho nta kibazo.
ngo ntabwo tukiri muri Nord Kivu baratuza abantu bazi ko mwava muri Nord Kivu babahinda nk'intuze babakubita barasa amabombe urimo no kubibwira abantu iyo uvuga uti nibura hasigaye 5 urumva bagira division y'ingabo muri Nord Kivu bakubitwa na M23 umugenda naho naravuga ati beneda ntanga tugira muri Nord Kivu pe ni nko kuvuga ati twarakubiswe turirukanka bitubeshyera kurira no kwemera gutsindwa kuko ntabwo zahavuye by convention ntizahavuye ngo zibe ngo dore rero mission yanyu irarangiye ni mutahe zahavangwa n'amabombe ya M23 none Gaspard baratuza arabihamije ahubwo se muri Sud Kivu zisigaye he nta kigenda bari nta kigenda ntabwo azi communication yego twitahire hari ikindi wakongera se Bwana Marshal Marshal baramwaza akazo kanyuma ndako nsorezaho ngiye gufasa hari oya kuri uyu munsi hari umuntu wavuze ati se kugeza kuri munsi kwa musirikare w'u Rwanda Burundi bukimufite atubona harabuze iki ati nibishoboka ko yuko Burundi bushobora kuba bwarakomeje najya kuza nta statement yarazabona ntabwo ubone kise ko atatashye ntabwo diplomasi yose iba ku mihanda nyine urumva aribyo nkubwira tumenye ibintu nka 20% twabonye nyine nuze ibyandika i Burundi se oya RDF nisegeze yandika ko ngo ko mutamuduha oya nyine yandika ko ubwo batekereza ko nahabwa wa mugani igisirikare cy'u Rwanda bafite ukuntu oya bazabimenya umusirikare w'igihugu ntago ari kamenka byinane hanyuma se abavuye muri Angola yarababonye bigeze guca muri Kongo Angola igakora ubufasha ntabwo abasirikare nk'abasivili aho mubaze hari filimi ya Komando ari video bafite uwo musirikare undi afatwa izi modoka zuzuye imihanda habamo iyawe ikibazo niye hize uzayigurira barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubu hamwe na Gugaga Cars kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo aha ntibigusaba kumena banki wanabatuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788333266 uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com wanabasanga i Nyarugenge mu nyubako ya GF Plaza floor ya 4 room ya 6 Gugaga Cars buy and ship your dream cars.